Shalom, shalom. Ndabasuhuje mwese mu izina ry'Umwami Yesu Kristo. Aho muherereye hose ubuntu n'amahoro by'Umwami Yesu bibane namwe. Bikomeze kububaka ngo mube mu buryo bw'igikorwaho icyo musanzwe muri cyo muri Kristo. Mu izina rya Yesu Kristo ndagusengeye ngo bibe gutyo, bikubere gutyo mu izina rya Yesu Kristo. Imana ishimwe cyane kubw'urukundo yadukunze ruhebuje, igahitamo kwahwiba ariho tuba, aho yicaye aba ariho twicara ngo twimane. Ubusanzwe ntago bibaho ko abami babiri bima, ariko Pawulo yatubwiye ngo tugire wa mutima wari muri Kristo Yesu. Ubu nubwo yabanje kugira akamero k'Imana, yatekereje ko guhana n'Imana ari ikintu cyo kugundirwa. So guhana n'Imana ntago ari ikintu, ntago Imana igira ikibazo kuko wimanye nayo cyangwa usa nayo cyangwa umeze nkayo ku mwana wayo, ntibizayihindura, ntibishobora kugira icyo bihungabanyaho. Ahubwo ni twebwe iteka twimanura dukurikije agaciro duha, twebwe tukakanga kubera ko idini ryatwangije mu mutwe. Si nabo bonyine, ni mu buryo bw'abantu n'ibitekerezo bifite aho bigarukira by'abantu, iteka ryose byadutinyishije gusa n'Imana. Kandi ku rundi ruhande bigasa nk'aho biri kukubwira ngo ngusa nayo, nako bitubwira ngo tugerageze duse nayo, ntabwo bitubwira ko dusa nayo. Ubundi ibyo ni ibintu bibiri bitandukanye. Ibyo rero byabaye buriya muri Edeni nabyo bikibubu, ko ijwi ry'inzoka ryarababwiye ngo ntimusa nkayo, ahubwo izi ko nimurya kuri iki giti muzasa nkayo. Uri kubona icyo kibazo n'uyu munsi niko kiri. Ntabwo twerekwa ko dusa nayo, twerekwa ko tudasa nayo, ahubwo tugerageze duse nayo. Ibyo rero ni kuvuga idini n'indi mitekerezo yose y'abantu yifatanyije kugira ngo itwumvishe ibyo bintu byangije abantu ku rwego rukomeye cyane, ku buryo yababitsemo ubwoba bwo gutekereza ko guhana n'Imana ari ikintu cyo kugundirwa. Ariko Imana ntago igundira guhana nayo. Wikumva icyo kintu uburyo gikomeye? Imana ntago igundira guko ntigundira ikiri cyo. Aha. So guhana nayo ntacyo biyitwaye, ahubwo ni icyifuzo cyayo guhana nayo. Mayi. Hari uwumva uteye ibuye ku karere. Oh, glory. Itorero rizahishurwa rite? Abana b'Imana bazahishurwa bite? Bagitinya icyo bari cyo. In fact, maze kubona ikibazo si uko tutamenya abo turi bo, ahubwo niyo tubyumvishe turabitinya. Kubera the way we are raised, uburyo twakujijwe, uburyo twarezwe, uburyo dutekereza, mbese uko twabaye forme, twatojwe. Uko twatojwe rero niko buriya tubona, niko dukora. Kandi iryo hame rirahari ko icyo wumva, wemera, wizera, wakira mutima wawe, buriya niko bikomeza. Dushimye Data rero ku buryo budasubirwaho kubw'ineza y'ubushake bwe, imbabazi ze zitagira akagero, kubera ko ibyo bintu byose yabiduhereye ubusa. Kugeza aho nko mu Bakorinto ba kabiri igice cya gatanu twatasomye mirongo cumi na gatandatu, ruvuga ngo nicyo gituma uhereye none tutazigera uwo dutekereza dukurikije amasekuruza, nubwo ariko twatekerezaga Kristo ariko none tukimutekereza dutyo. Umurongo wa cumi na karindwi, umuntu wese yari muri Kristo ye aba ari icyaremwe gishya, bya kera biba bishize, dore byose biba bihindutse bishya. So umuntu wese yari muri Kristo Yesu, umuntu wese yari muri Kristo aba ari icyaremwe gishya.
So nakiye nkubwira ngo guhana n'Imana naga ari ikintu cyo kugundirwa niko tubwirwa. Ariko twebwe dutekereza ko Imana ibigundira. Twebwe twahagaze ku ruhande rw'abantu bareba Imana bakabona ari inyamwaga. Uribuka umugani w'abagabo batatu bawe itarano umwe eshanu umwe ebyiri undi mwe. No we eshanu azibyaza izindi eshanu we ebyiri azibyaza izindi ebyiri ngo uwimwe arayitaba. Maze shebuja aje arababwira ngo bamuhe ibyo yabarindishije ngo uwo eshanu nyine amwereka izindi eshanu we ebyiri amwereka izindi ebyiri. Uwimwe aragenda arayitaburura arayigarura arimo arambwira ati buriya ni ibintu nari narabonye kuri umuntu w'umunyamwaga kusarura aho utabibye mbese uteye nabi. Tekereza abantu batekereza gutyo Imana batekereza gutya Data. Buri uba warangiritse iyo wahawe amakuru ameze gutyo. Si utekereza hari ibintu yari yarabwiwe kuri shebuja byatumye amera nk'umuntu ubaye paralize atava hari. Mu gihe abandi bo bari bafite amakuru meza kuri Data kuri uwo shebuja watumye babyaza umusaruro na bya bintu. Urumva bari bishimye banezerewe bumva ari amahirwe babifata nk'ibintu by'agaciro. Hari abandi bari aho nyine aho kugira ngo babifate nk'ibintu by'agaciro bidasanzwe baritonda bakareba nk'uwo mugabo ngo wavuze ngo uri umunyamwaga sarura utabibye. siko bimeze sinako bizamera. Ntabwo agundira guhana nawe, ntabwo ari ikintu ashaka ko avuga ati murabona iki kintu cyanjye mfite sinshaka nuhegera nukireba nabi cyangwa ukifuza. Kugira ara Pawulo yatwandikira aravuga ngo twifuze impano z'umwuka. Uru rero ni rwo rukundo, uru ni rwo rukundo agapeo rugwisangiza undi ku buryo rutizigamye. Rwisangiza undi rutizigamye ni urukundo rwisangiza abandi bantu rutizigamye, ntabwo mbese rwifata rurirekura. Umwanditsi aratwira ngo nicyo gituma uhereye none na ku 17 umuntu wese yari muri Kristo aba ari icyaremwe gishya. Itorero rikwiye gukanguka, bana b'Imana mukwiye gukanguka aho muri hose. Ntabwo avuze ngo abayobozi bose iyo bari muri Kristo Yesu baba babaye ibyaremwe bishya. Notice ari kuvuga umuntu wese. Umuntu wese bivuze umuntu wese. Ntatandukanirizo ashyiramo, ari kuvuga umuntu wese. Umuntu wese nta mwumwe uvuyemo iyo ari muri Kristo Yesu. Donc wumve ngo igisubizo ni kimwe, kuba muri uwo. Umuntu wese yari muri Kristo, ibi byose mubyibuke ni ingaruka z'umusaraba. Umusaraba aho tweretswe ko urukundo rwa Kristo ruduhata ko twemeje yuko nk'uko umwe yapfiriye bose, ariko bose bakoze iki? Bapfuye. None ubwo bose bapfuye akatwereka ko kandi yapfiriye bose kugira ngo abari babe gukomeza kubaho ku bwaba, ahubwo babeho ku bwoba bapfiriye akanabazukira. None akavuga ngo nicyo gituma uhereye none tutazagira uwo dutekereza dukurikije amasekuruza. Avuga ngo nubwo ariko twatekerezaga Kristo ariwo noneho ntitukimutekereza dutyo. Niko rero kwerekana ati noneho umuntu wese iyo ari muri Kristo aba ari icyaremwe gishya. Icyaremwe gishya ngo nicyo
umuntu wese uri muri Kristo Yesu abihinduka. Ndagira ngo rebe aravuga ngo umuntu wese yari muri Kristo Yesu abari cyane mu ginaga ari icyifuzo. Ntabwo ari imvugo iteganya, ni imvugo yemeza, interuro yemeza. Ari kwemeza ko ariko bimeze, ntabwo ari gusaba ngo ugire icyo ubikoraho. Nta nubwo ari kugisha inama, ahubwo aremeza ko umuntu wese yari muri Kristo abari. Umuntu wese ari muri Kristo abari. Umuntu wese yari muri Kristo aba ari icyaremwe gishya. Now, ikibazo ni ukwibaza ninde uri muri Kristo? Ninde uri muri Kristo? Well, ahubwo ni ukwibaza utari muri Kristo ninde? Abakorinto ba mbere igice cya mbere umurongo wa 30 avuga ngo niyo iduha kuba muri Kristo Yesu. Niyo iduha kuba muri Kristo Yesu. So muri Kristo Yesu tubamo dute, twajemo dute? Twagiye tubisobanura kenshi. Twinjijwemo igihe yahindukaga umuntu, igihe yabaga umuntu. Igihe Yesu yabaga umuntu, igihe jambo yahindukaga umubiri, niyo mwanya abantu binjijwe muri Kristo. Mbese tekereza ni nko kubwira ngo Adamu yaracumuye, yaracumura ukahita uvuga uti ukibaza uti se na ncumura ubundi ninjiyemo ryari? Ariko ukuri kuri ngo umunsi umuntu yaremwe, Adamu yaremwe, ubwo waziye muri we, wabonwaga muri we. Uri kubibona? So nta kintu wabikoraho, ibyo ni ibintu byabaye udahari. Ariko nk'uko ibyo byari bimeze, ni nako batwereka noneho haza undi. Yesu rero aje nk'uko wa mbere yinjijwemo, twamwinjiyemo tutabisabye, tutabigizemo uruhare, kandi ari umuntu umwe. Ni nako n'uyu nguyu twamwinjijwemo ari umuntu umwe. Nta kintu twakoze ku wa mbere, nta n'ikintu dukora ku wa kabiri. Ahubwo none ikibazo kiri ngo to acknowledge, kumenya kuri muri we, kumenya itandukanizo riba kubimenya. Kubimenya nibwo buzima. Mbese itandukanizo ni ubumenyi. Kubera ko kuba uri muri we, ariko ushobora kubaho utazi kuri muri we. Icyo niryo riba itandukanizo. None ikibazo kikaba ngo kubera ko ariho kugwa kwabaye, hari ahandi ubutekerezo uri. Yaba wasigaraga uri neutre, uri neutral, nta kintu utekereza. Ikibazo ni uko hari aho ubogamiye ahandi. Iyo utabogamiye kwa Kristo, ubogamiye kwa Adamu. So urumva rero, niyo wakwimurwa ugashyirwa muri Kristo, bikaba automatique, bikaba ako kanya. Ariko noneho ntubimenye, ibyo bintu bisa naho ntacyo bivuze kuri yo, kuko ihame ry'ibikwemeza, ibyo wuzuye mu bitekerezo byawe, nibyo bikugenga, ni nabyo bigukorera. Niyo mpamvu kubimenya rero kuri muri Kristo ari umuti, ari igisubizo, ari ngombwa. Shalom, shalom.